nagari nka kera ariko indirimbo iri mu nzira already ya maybe actually kwa imwe imaze kwa recorded namboni nambonye so nibaza ko yeah, it's the team that you're going to go search. I'm going to ufata Shafi muri Rock Hill, kano kanya ntabwo tuzi the Ben muri Rock Hill ni society gihari byarangiye kuri Shafi ubu himo nde bizagenda gute. So Rock Hill if they nk'ibice Rock Hill yabundi twari twariyemeje gukora ibintu birenze just music. The Choice Live. Urugero na ndamuse mvuze ngo reka mu gitaramo muri arena byangura cyane kuba nagikora ngiye. I have a lot of artist friends that nakumva ko byambera tugize turamuze tugize ikintu wabo. It's just an idea, ni igitekerezo umuntu ahita amato. That's a big deal. Hanyuma umuziki wa gospel urasa n'urimo kwigarurira abanyarwanda cyane muri iyi minsi bishingiye ku mibare. Mbonye maze kwiyuza kabira ndavuga Big Arena, Kizo Ndasingwa, umusore muto ugisa n'utangiye umuziki neza ariko nawe aherutse guca amarenga gutangira indirimbo na Israel Mbonyi. Iyo ndirimbo izasohoka ryari cyane ko ari gospel? Iri mu nzira nkuko nakubwiye muri kino gihe ntabwo dusohora indirimbo kubitekereje aricyo bicyoroshye nagari nka kera ariko indirimbo iri mu nzira already ya maybe actually kwa imwe imaze kwa recorded nambonye so nibaza ko igihe kitatinze igomba gusohokera abanyarwanda. Muratwitsinda twabonye ufata Shafi muri Rock Hill, kano kanya ntabwo tuzi The Ben muri Rock Hill ni society gihari byarangiye kuri Shafi ubu himo nde bizagenda gute. So Rock Hill if they nk'ibice Rock Hill yabundi twari twariyemeje gukora ibintu birenze just music. Twari muri department y'umuziki twari twatangiye na Shafi. Imana ishimwe Shafi n'umuhanzi ukomeye nona twumva dukunda. Rock Hill rero isa nk'aho ifokasinze mu bindi bintu bitari biriya by'umuziki. Ni ibintu biri ku ruhande nzabisobanura mu isinde. Umuvandimwe Green P pressure ye ntabwo umufasha gusohora indirimbo, ni pressure wakira gute? Yambabaza kuko ntabwo ariko kuri ariko nanone ntabwo wabuze abantu kuvuga. Green ari ukuntu nibaza ko bose bo Green umunyabwenge afite ukuntu apanga ibintu bye. Njyewe iyo njeje ku by'ukuri as a big brother kumubwira what's right what's wrong nubwo bazi nawe what's right what's wrong just to support him. So dufite byinshi turi gutekereza twakora yaba we ku giti cye ndetse n'ibyo twakorana kandi nzi ko uyu mwaka bigomba gutanga umusaruro. Abantu nyarwanda bakunda kuvuga ko kwisha amarangamutima yawe bakava munsi y'umuntu Ben wamutekereza ku mutima ni umugome ni umwana mwiza nubwo akunda kuvuga kenshi umuntu amutekereza ibintu byinshi nicyo abwira abantu gufata gutyo. First of all, what do Ben agar umugome? Ben agar umugome, the Ben who We'll be right back.
Do Choice Live.